Harya ntitwigane icyongereza hahandi? Yego cyane rwose. Okay, how are you? Muzuri you? Sa, ubwenge uracyafite bwa bundi bw'ubugoryi nta cyahindutse kuva na kera. Iyo umuntu akubaje ngo how are you, uramusubiza ngo I am fine, thank you, teacher, sit down. Aya, I am fucking to down. Bavuga ngo I am fine, thank you, teacher, sit down. Ariko se wa mugabo we, kuki koko wananiye? Kuko uri mu ruganda rw'imigati, kuki utazanira abana imigati ngo barye? Mva mugore we, ndakwiyamye. Ntunkoroge. Ntunkoroge. None se we kuko ukora kwa muganga, kuki utajyuzana abantu bapfuye hano? Banyeshuri rero nk'uko musanzwe mubimenyereye ubu uyu ni umunsi wo gufata amanota. Murabizi ko tuvuga uwa mbere gusa abandi ntitubavuga. Yego prof, ibyo turabizi aho batubwira uwa mbere. Uwa mbere nyine ni ibisanzwe, ni Hirwa Ambasaderi, nahaguruke mu mukomere amashyi. Banyeshuri rero ndizera ko buri wese yahawe biroti yiwe, ubu mwakwitahira tuzabonane amashuri agitangira. Ariko se Juri, njye mfite ikibazo cy'amatsiko. Ko prof yavuze ko njye nabaye uwa mbere, wowe wabaye wa kangahe? Iyo nibikureba byihore. Ikindi umenye ko nanjye naje mu icumi ba mbere. Ah yewe, ndiyumva ari sawa pe, nibaje mu icumi ba mbere, komereza aho ngaho birimo biraza. Sawa, urabiha ahubwo njye dengeze no mu rugo. Ariko buriya koko Juri yabaye wa kangahe? Ubu se byashoboka ko yaba yaje mu icumi ba mbere ra? Arabeshya ariko nzabimenya ye. Juri nawe se ujya uza kumusenyi ku mazi kurya ubuzima? Sanjye ababyeyi banjye bantembereje nyine kuko nabaye uwa mbere pe, ni ibyishimo. Yewe nanjye nyine urebye, nanjye banzanye nyine kubera naba naje mu icumi ba mbere. Ako Juri, urimo urambwira ngo waje mu icumi ba mbere, kandi ijoro ryashize naraye numva mama arimo agukubita ngo wabaye wa nyuma. Sese Kaos, urumva igihe wampereye? Njyewe ndakubwiye ko nabaye wa nyuma. Ko nabaye wa 57, nkagira amanota 28. Urumva nabaye wa nyuma? Aha, yewe, nibyo nashakaga. N'ubu ngubu reka nigendere, urabeho. Ariko yewe uzi n'ikindi, reka twire kuko ndabona Joriji yatinze kuza kurya. Ariko papa uzi n'ikindi, njya kureba urebe ko hari icyo yaba yabaye, ndikumva ari kumenagura ibintu. Mana nyagasani we, ariko se Joro, ubu ibintu wabitewe n'iki koko? Urabona ukuntu wamenaguye ibi bintu byose, ubuze amafaranga bihagaze? Niko mbwira, ibi bintu wabitewe n'iki? Yewe papa, reka nkubwire, ahubwo njye nshobora no kujya kwiyahura kuko ibintu nibikomeza gutya ndiyahura. Okay sawa, ngaho mbwira impamvu igiye gutuma wiyahura rero. Papa reka nkubwire, umukobwa tumaze imyaka itatu dukundana yambajije impamvu ntashiringire, kandi ubwo namukoreye ibintu byose kugira ngo akunda nkundi. Amafaranga yose y'ishuri wampaye nayamuguremo iPhone, kandi njye nkoresha Nokia gatoroshye. Ubwo ngubwo rero ibyo bintu ntabwo nabyihanganira. Ugize uti ngo iki Joro? Ugize ngo iki? Sha ndakwica ntabwo unyira. Yego ye, ni karibu injira. Niko se muko, wowe uragenzwa n'ikira? Yego murakoze, nanjye ndi umwe mu baje gusaba akazi. Okay, so nguhaye iminota 5 kandi ikoreshe vuba vuba, dore hanze hari abandi bashaka gusaba akazi. Murakoze, nk'uko mubibona mfite mu nda hatoya, mfite ikibuno kinini, mfite mu gatuza heza nyine nk'uko mubibona, kandi niteguye gukora ndetse no kubahiriza ibyo muri buneyeke byose gukora. Murakoze. Ariko se ushaje reje mwana wanjye, ko umaze gukuruka utaranyereka umukunzi wawe bimeze bite? Papa oya rwose wibimbwira. Njye naje gusanga abakobwa bo mu Rwanda bose, sinshoboye kubacunga pe, nabyihoreye. Kubacunga se, ubwo kubacunga uri kuvuga ni ushatse kuvuga iki mwana wanjye Joro? Niye papa, urebye gucunga abakobwa b'inaha mu Rwanda niwe gucunga ikiyaga cya Kivu. Ushobora kuba urimo ucungira ku Gisenyi, abandi bahungu barimo binjira ku Kibuye. Urumva rero ibyo bintu biragoye. Alo Sheri, bimeze bite se? Sha, nyine urebye ni sawa, nta kibazo tu. None se Sheri, wahuga amakuru yawe warumerewe?
Sanyine urebye nanya nyine narinda utuka bisa meze neza nakibazo. Ako se sheri ubunda hewanye imvura imiragora? Yego komana nyagasani. None se sheri amagambo ngubwira ubwazanye nibyondo cyangwa message ngohereje ije yibyondo. Niko se shajore kutari kurya ibiryo nyako yatetse urumva bitaryoshye koko. Sa papa sinizaro tanzanye umugore maze akajya teka umuceri nabona maze gushya amubwira ko numva nawe ushaka wabo nshaka imyumbati. Uri kumvira ishyano ry'umuhungura papa Joni mbabari umuhungu bitire nk'inkinga ebyiri. Ako se sheri wazaretse kunywa inzoga koko guhora usinda ubona ari umumaro bikumariye. Yewe sheri uzi n'ikindi zazireka nuko nawe waretse kwiteye ibyo bintu ngo ni makeup hora wisiga. Nasa sheri ibi ngibi kare byo bingira mwiza ubwo urumva ko nabireka rero byoroshye. Reka ibi nibyo bituma mba mwiza ntago nabireka. Nimba aribyo bikugera mwiza rero nanjye ubwo bwiza bwawe mbubona iyo nasinze we. Niko yewe wantwaye sha wabirerewe. Karibu kiriya mwiriwe neza ariko ibyo byihorere ahubwo mbwira niba kwa Joni uhaze. Kwa Joni hari abacuruza urwagwa se mva y'amacuhora urambwira iby'urwagwa agenda abizi. Ariko bakire namwe si muri abantu ye ariko se ubundi ko ndewe ufite ibihanga wamabyiwe. Ase ni n'urusaza ibyo bireke ahubwo injira tugende wenda kugezayo. Oke tugende ariko ntungwishe wumvise wamabyiwe. Tugende ayo ntwaye ntago yazi umva rero bagasaza we urakomeza kunywa ufite amagambo angana gutyo ndakumirisha inzembe. Denied. Ariko se ubundi sha turetse ibyo bindi kumeze nk'umuntu uvuye kugurisha inka ubundi uvuye hehe? Iyo nzigurishije se none se ubundi si ibimasa byanjye nagurishije wa macuho we wantwaye wo kitwa n'ikibare bikari ibyo ushinzwe. Yewe tugende icyo upfa nuko nkugezaho tujya amahoro. Yego nyine tugende waba uhano. Iki ariko se yampaye inka. Tugende ni hahandi yari kuranyishyura pe. Yampaye inka ariko se kuntwara byakunaniye ko numva yishwe n'amagambo kitwa n'ikibare we. Erega uremere nk'intumbi ya mugiga niyo mpamvu kugutwara bigenda bigorana nyine. Asye hagaranzemo ariko uzi ko ushaka kuntura hasi wo kitwa n'akaromba we. Omba akaromba na munaganisa umva rero wagisaza we reba ari ukutwara abagenzi uzahagarike gutwara pe kuko wamara abantu. Ngo nzahagarike gutwara gatwarwe na nyabarongo gatwarwa na nyamunsi we ishi pu suka na gatebo twaragiye n'abandi bajama banjye ku mazi masata z'amaba ku kivu wanatwara buje dusa nabi kabisa ako kare tugiye kubona tubona umwami aramanutse n'ingabo ze umwami anje ashyiraho intego aravuga ati mwese uko muri aha umuntu nibwambuke aya mazi akagera hakurya akagaruka ndamuye ibihembo ashaka ushaka ndamuha inzu cyangwa amafaranga. Abantu bose bari batinya ayo mazi kubera habagamo ingona nuko kuko tugiye kubona tubone umuntu ngo dumburi mu mazi abarambutse roze ageze hakurya aragarutse akigera hakuno umwami aramubaza ati se ko wambutse aya mazi ngo uhembe iki. Twese twarumiwe umujama twagiye twumva ngo mwami mbabari runyereke imwe insuritse muri aya mazi ese yaza kuba ari wambutse aya mazi bari gusaba umwami iki mbwira muri komantere twumve. Abantu bafite online business namwe turabiyamye twe turambiye ibibesho byanyu ngo munazana amafaranga ngo akamubyara andi ngo 500,000 akakubyara 10,000 ngo 1,000,000 ngo kikakubyara 100,000 ibyo bintu ntitubyumva neza. Ese uwo muntu utera amafaranga inda yageze ku yanjye yakoresha agakingizo k'amafaranga yanjye atiyongera ngo angabe menshi iki ni kintu ngiye nemera. Amafaranga y'abakire usanga byari ndahekana ugasanga ngo 1,000,000 ngo cyamubyariye ngo 100,000 ngo 500,000 ngo byamubyariye ngo 500,000 ese amafaranga iyo ageze iwanjye kuki atabyari ndahekana nk'umubakire. Ikindi kintu mbaza abantu bakora online business ese amafaranga ntihangajya abyarira iwabo ko mwara muvuga ngo zana amafaranga ngo 500,000 akungukira 500,000 ngo 1,000,000 kikungukira 10,000 ese iwanyu haba ari muri materinete y'amafaranga kugira ngo tuyazane iwanyu abone kuhabyarira mutubwire. Ariko se jajori ko wabuze ubundi bitabona amahoro
Shanye na urebye nahisemo kwiburisha uko nasho gusanga abantu bose baranyanze muri iyi minsi nta nshuti nkigira abe nimwe zose zancizeho. Yewe humura nubwo inshuti n'abavandimwe bakwanga bakagushyiraho bose. Twebwe ufitiye amadeni tuzakomeza tukwiteho muri byose. Hanyuma musore tubwire warize? Yego narize cyane rwose. Nese wagarukiye mu wakangahe? Yewe nagarukiye mu wakane. Mu wakane primeri? Oya yewe mu wakane w'amashuri abanza. Yewe erega primeri niyo mashuri abanza. Oya ngibyo by'Ibyongereza ntabwo. None suzi iki? Genzi Gifaransa nicyo nize. Ok, ngaho tubwire kimwe mu Gifaransa uzi. Que toi, desire, comment ça va, comment vous n'y tenez que n'y est. C'est maman, tu vas dans l'ici. Eh eh, ibyo ni cyashore ibyo ni ushatse kuvuga ko ibintu byose navuze wanyumvirizaga ibi ntago mbyumva rwose nibishoboka ni gute wabataye umuco bigeza aho ngaho ibintu byose navuze wanyumvirizaga mbese muri make yego yego mama ibintu byose wavuze nabyumvise gusa nyine umbabare nabyumvise nabishaka ariko mbwira ikibada ni iki ni inama ihuza abagore n'abakobwa yego none se mama iyo nama iba ryari yewe iba buri kwezi ahubwo ubu nanjye niteguye kuyitabira. Hey, morning class, nizere ko umeze neza, hajya nde wanyibutse ibintu twa twarize ejo? Eh, waramutse neza mwari, mbese urebye ejo twize ku burwayi bw'amaso. Eh, ok, ibyo ni byiza cyane. None se Jure, wambwira umwe mu burwayi bw'amaso twaba twarize ejo? Yewe mwari, ubwo twize ejo bwose ntabwo nibuka, gusa ubwanjye nifite bwihariye butandukanye n'ubundi bwose. None se Jure, ubwo burwayi bw'amaso uzi butandukanye n'ubwo nakwigishije ni ubuhe? Mbwira twumve. Yewe mwari hari uburwayi bwo kureba itandeba, uburwayi bwo kutabona amafaranga, uburwayi bwo kutabona ijuru. Ariko se Jajori kubera icyo ukunda inzoga koko, ubu koko no mu gitondo byuka wasinze nta soni ufite koko? Hayi! Umva wa gisaza rero kankubwira, jya umenya ibyawe ntukongere kungendaho, sinjye iwawe ndetse sinanatahe iwawe, uri kumva? Ese ubundi kubera icyo usinda mu gitondo koko? Kuba nsinda ndamaze. Ikindi kandi nuko mfite amafaranga mba nsindiye. Ese wowe uzasinda utayafite? Aha, abana bo sinzi uko mwabaye. None se kuba ufite amafaranga nicyo gituma usinda mu gitondora? Niko se shamuze, ubu tutabeshye koko, wari wabona umukene ubyutse yasinze. Ubu nkaye mu gitondo ntushobora gusinda, kuko uri umukene. Ubu se wabyuka ibitondo byose wasinze, ubona uri muzima koko, tutabeshye. Ariko se dusaza twiki giye mwabaye mute? Ubu urimo urambaza ngo ndi muzima urabona napfuye tutabeshye. Umva muzere kankubwire rero ndi muzima ntago napfuye kandi kuba nsinda ni uburenganzira bwanjye ndakuyamye menye ibyawe. Turashize abana b'ubu ndumiwe eh baba we nuko mwabaye burya Ah muzere bimeze bite? Aha wabyihoreye. Sha sinzi niba ari uko mba nasinze nkabyumva nabi. Uzi kujya kumva ukumva abantu baravuze ngo abantu bararya imbwa zikwishyura. Yego nyine none se muze wowe nabyo waruzira ngaho ujye unsubiriza iyo mbwa ikwishyurira mitsingi ikakwishyura n'ipura y'ibiryo uba wariye. Ubundi se amakuru yawe papa wawe se warawe ko nawe namuherutsira? Yego turaho nta kibazo pe. Eh ahubwo natagiye kure nagira ngo mbasabe yuko mwama umukobwa wanyu tugasingiranwa. Eh nimba ari uko bimeze ibyo ni byiza nanjye ndabyemera ariko se wari uzi ko hari impapuro ugomba kubanza kuzuzara? Nyine niba witeguye gushyingiranwa n'umukobwa wanjye umbwire nkubwire ibisabwa wumve niba ubyujuje ubundi ngo umukobwa wanjye rwose. Rero niba ukeneye umukobwa wanjye bya nyabyo ndetse by'ukuri ugomba kuzuza ibyo bipapuro kandi ukabyuzuza mu nyuguti nkuru ukoresheje ikaramu kandi ukoresheje intoki zawe. Ikibazo cya mbere kiragira giti: ese ubundi uri umukirisitu? Yego cyangwa oya? Ikibazo cya kabiri: ubundi se warize? Ufite diplome cyangwa digiri? Yego cyangwa oya?
Ikibazo cya gatatu. Ubundi se uracyari imanzi cyangwa uracyari muri twa dusore kwiyandagaje? Yego cyangwa oya? Ikibazo cya kane. Ubundi se ufite akazi? Yego cyangwa oya? Ikibazo cya gatanu. Ubundi se ufite imodoka? Yego cyangwa oya? Ikindi nshaka kukubwira rero, niba wumva hari ibibazo byakunaniye, uhaguruke ugende rwose ntiwirirwe ukomeza. Ikindi kandi niba wumva wiyizeye, umbwire dukomeze rwose nta kibazo. Njye niteguye kuguha umukobwa wanjye, nutsinda ibibazo ndi bukomeze kugenda nkubaza. Okay, komeza ngende numva ibyo urakomeza kugenda umbaza, niba ndi bubishobore ndemera, niba nabishobora ndahakana. Okay, ikibazo cya gatandatu. Mu magambo yawe 50 cyangwa se kurenzaho. Sobanura ibibi byo guca inyuma uwo mwashakanye. Ikibazo cya karindwi. Ndagira ngo nsobanurire ukoresheje ibishushanyo uburyo wakubahamo nyokobukwe ndetse na sobukwe bawe. Ikibazo cya munani. Wenda reka tuvuge umugore wawe akwatse amafaranga yo kujya muri salo gukoresha umusatsi we. Wamusubize iki? Ikibazo cya cyenda. Ndagira ngo nsobanure impamvu 10 zitera gutandukana kw'abashakanye. Icya 10. None ndagira ngo nsobanure ijambo umugabo mwiza icyo bisobanura. Ariko rero wa mugabo we, umukobwa ari kumukosha, wagira ngo ni nka nzakamwe. Nukureka nkubwire. Ibyo bintu byose wambajije, nta na kimwe nabonera igisubizo. Ibyiza ahubwo gumana umukobwa wawe. Boss nahageze. Urakire boss. Gakira ibihushu turwara amavunja. Gukira se ni ibintu byo kugasanga byizanye ugasanga amafaranga ari ku meza. Ariko boss bifashe nabi nge naye ndimo nkurikiza umuco nyarwanda. Aho umuntu yitsamuruka mubwira ngo urakire. Maze rero uwo muco nawe uzagenda uhinga iwanyu ni wera uzakugire boss. Ese shajeri waje tukajya gusenga koko urabona uzaho mu buzima budasenga. Kare ntibishoboka sinshobora kujyayo. Sinzi ariko niba ari uko mba nasinze, rimwe na rimwe njya nkumva uri musenga ukabwira Imana ngo Mana ngo mbabarira ngo nyibire akabanga ngo nyereke ibyo ahazaza. Njije gusa. Nimugacumuza Imana, ntabwo muzi ko kwiba ari icyaha. Restora tuzanye rero ni nziza, ni ukuri njyewe nayishimiye, wakoze cyane. Erega mwana wanjye urebye nta cyiza ntagukorera. Asa ubundi Jori, ubundi ari njyewe na mama wawe ukunda nde? Yewe papa, urebye ni ukuri mbakunda mwese kandi mbakunda urukundo rumwe runangana. Okay, sawa. Ngaho reka tuvuge nk'ubu ngubu ngengeye nko mu Buyapani, mama wakajya mu Bufaransa. Ninde wahitamo kugira ngo mujyane? Umva papa nawe ra, birumvikana rwose. Nahitamo kujyana na mama wanjye mu Bufaransa. Rata, ntureba, ukunda mama wawe kundusha, noneho najya nabyemera. Oya papa, rwose ibyo uvuze ntabwo ari ukuri. None se reba nk'ubu ngubu nakuze nshaka kuzasura Ubufaransa. None se ubwo urumva ari gute najya mu Buyapani kandi ngiye nkunda Ubufaransa? Birumvikana cyane rwose. Sawa. Ngaho reka tuvuge ngiye mu Bufaransa. Mama wawe aba yari ujya mu Buyapani. Noneho ni ikihe gihugu wajyamo? Ariko papa nawe rwose jya urekera gukomeza kwigira nk'umwana. None se ubwo urumva ari ikihe kindi najyamo nyine? Najya mu Buyapani. Aha, sawa ntureba. None se kuki nyine uvuze ko wasura Ubuyapani kandi ari mama yaba yagiye kandi ukaba wambwiye ko ukunda Ubufaransa, kuki utaguma mu Bufaransa ngo tugumane? Ko papa nawe rwose komeze kwigira nk'umwana. None se nyine ubwo urumva naguma mu Bufaransa kandi naba narabusuye, ubwo nyine najya mu Buyapani kuko icyo gihugu naba ntaragisura na rimwe. Rukundo nawe wahageze ni karibu kabisa. Shade nyine nanjye ubu ngubu natangiye butike ndimo ndacuruza kugira ngo ndebe ko hari aho nakwigeze. Yewe ibyo bubiretse, ahubwo mbwira kubera iki bose batita ku bakiriya? Dore yirirwa ku matelefone ahamagara yivugishwa ubugambo bwinshi, ni ukubera iki? Yewe uri mukuri, bose wanjye nuko ateye, nuko yirirwa ku matelefoni ntajya yita ku bakiriya. Mbese ni uko yatubereye. Sawa, reka nanjye mpite nigendera. Ye? Utanampahiye se? Oya sha, wikora iryo kosa ni ukuri genda umpahe. Niko sha Jori, va hano mu biro byanjye nonaha, ndagukeneye kajya vuba vuba. Ye?
Boss, none se byaba ari amahirwe uranshakira amahoro? Ndavuze ngo vano mu biro byanjye nonaha. Yego boss, nahageze niki mwanshakiraga? Niko sha mucyo, nahoze kare nkureba uri muri maka nturi amukiri. Kandi nakubwiye ko iby'umukiri avuga byose biba ari ukuri. Wanyumvishe neza? Yego boss. Ariko ndi kumva mfite nubwoba. Urumva ufite ubwoba? Noneho se uyu munsi hari kosa rindi mbiri mwakoze mukaba mutarimbwiye? Oya boss, mbese urebye umunsi nta mafuti menshi twigeze dukora. Okay, sawa, reka ibyo tubireke. Ahubwo mbwira, niki we nuriya mukira mwarimo urimo murajya himaka? Boss, nukuri njye ntago njye njyayo impaka n'abakiriya kuko nzi ko ibyo bavuga iteka ryose bari mu kuri. Nyine urebye yararimo ambwira ngo boss wanjye ni ikigoryi, ni igicucu, ibintu nk'ibyo nyine. Ye, reka sha, urumva uriya mushenzi koko? Kandi boss, koko urebye ibyo umukiriya avuga iteka ryose biba ari ukuri. None se ubundi turetse kujya kureba ibintu, ubundi we wamushubije ngo iki? Boss, njye namubwiye ko ari mu kuri. No, nagi ibi nabyo. Ariko se mana, ubu koko ibi byose ni njye byaremewe koko mana. Ariko se ubundi sha Jori, ko nde wa manjiri we, uyu munsi byakugendekeye bite? Sha, ndeka sha Pete, uyu munsi njye rwose nago ubize ibintu byambayeho rwose nagahoma mu munsi nabikubwira. Ye? Ariko se sha Jori, ko mbizi ko nsanzwe nzi ko turi inshuti, uyu munsi ibintu ushaka kumisha noneho yaba ari aye mabanga nyabake. Umva reka nkubwire uko ndeba burangiye mfite sheri. Afite imyaka 18, ngiye nkagira 16. Akoresha iPhone mu gihe ngiye nkoresha Nokia gatoroshe. Mana nyagasani, ibintu ntabwo byumvikana. Impamvu namugura iyo telefone rero buriya ni ukubera ko mukunda cyane. Sha, mwohereza mitiyu y'2000 buri munsi, ariko ntashobora n'umunsi umwe kumpamagara. Gusa w'ikintu akora ni ukumbipa gusa. Ahubwo se sha, uzi n'ikindi, buri gihe tugiye muri resitora mugurira wayini, mugurira inkoko, imiceri, amafiriti. Gusa ikibabaje njyewe ni nywera agacupa k'amazi nkayakenya n'ubunyobwa. Ikibabaje umunsi umwe namuguriye mitiyu y'3000 sha, arangije ahamagara undi mugabo amubwira ko amukunda cyane, yifuza ko banabana turi kumwe. Namubajije uwo bari kuvugana. Uzi ukuntu yambwiye? Yarambwiye shangora arimo yikinira, kandi ubwo nta na rimwe aransura mu rugo, nanjye ntajya yemera ko musuri we mu rugo. Ye, ngo ngwiki? Sha, niyo nshatse kandi ubwo no kumuhobera arantonomera akambwira nabi cyane. Dore nk'ubu ngubu ijoro ryaraye rishyize yankubise inkingo nuko muhobeye na namusoye. Ariko Jori, uzi n'ikindi, reka nkubwira, uramutse wongeye kunkoraho byaba bibi. Yego ndabyumva muto, ariko ubundi urabizi ko ngukunda nk'uko Kristo akunda itorero. Hey, ibyo birakureba. None rero nk'inshuti yanjye ndagira ngo ngire inama, nkore iki? Njye mugurira mitiyu y'5000 ku munsi, cyangwa nzamugurire iPhone ya miliyoni nibwo azankunda kurushaho? Yewe ku bibazo byanjye ndayamanitse pe. Umva reka nkubwire, njyewe icyo nzi cy'uriya mukobwa arankunda pe cyane, ndetse ahubwo ni uko aba ashaka kwijijisha kugira ngo atagaragaza ko ankunda. Ngo iki? Ariko ubundi uzi ko wasaze? Uzi ko nta mukobwa umwirukaho ukagira ngo ntinkwe uzakama? Urakaza neza mu rubanza, nutsinda urajya mu ijuru. Tangira uvuga amazina yawe. Njyewe nitwa Mugisha, ariko
Icyaka we. Icyaka sa. Ndayerebe pfundikiye. Ceceka. Ntiwongere gusakuza. Ngaha mutubwire amategeko n'amabwiriza yubahirizwa hano. Niba ari uguceceka njye naceceka namara n'umunsi wose ntavuze. Icyo usabwa ni uguceceka gusa. Kuko ubu ngubu amagambo yawe ntabwo agikenewe. None ubwo hakenewe iki? Hakenewe ibikorwa se mbimenye. Ceceka, urubanza rwatangiye. Icya cya mbere ushinjwa ni ubusinzi bukabije. Cyangwa uracyemera cyangwa ntacyo wemera. Reka ntabwo rwose icyo ari icyaha, ntibishoboka, ntabwo icyo ari icyaha. Icyaha cya mbere kiraguhamye. Mbaye reka nkubwire, icyo ngicyo ntabwo ari icyaha, kuko buriya gusinda ntabwo ari icyaha. Iyo umuntu asinze arasinzira, kandi asinziye ntacyakora. Ubwo rero icyo ngicyo ntabwo ari icyaha. Ceceka, ibyo uvuga byose cyaguhamye. Ariko wa mugabo, umenye uri umutindi, kuko ndi umutite ufite n'amarere menshi cyane. Ceceka, ahubwo nsubize iki kibazo, ubundi warabatijwe cyangwa ntiwabatijwe? Indubatizwa, none se ubwo undebye ubundi koko urabona ameze nk'umuntu wabatijwe? Subiza nawe, ubu urabona nabatijwe cyangwa sinabatijwe? Subiza ibyo nkubajije, windire umwanya. Umva, niba ndi kukurira umwanya wihangane nanjye nzaguha uwanjye uburyo. Wa mugabo we, nukomeza kumbwira ibitakureba, turakunaga mu muro twabanje kugukubita. Subiza ibyo nakubajije, wimbwire ibitakureba. Okay, noneho niba bitandeba, reka we bikurebe. Ushaka ndamuha inzu cyangwa amafaranga. Icyo usabwa gusa ni ugukanda subscribe kuri iyi channel.